Yes, iyi ni SPN TV2 turizera ko mumeze neza mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu, abari mu mujyi wa Kigali, intara y'Amajyepfo, intara y'Amajyaruguru, namwe muri Iburasirazuba ndetse namwe muherereye iburengera bwaryo, namwe muri hakurya y'amazi mu bihugu byo hanze ku migabane itandukanye, mwe mudukurikira muherereye muri Amerika, muri Canada, muri Australia, turabasuhuje turizera ko mukomeje kumererwa neza cyane. Yes, iyi ni Menya nibi cya kiganiro mutegurirwa natwe SPN TV2 mukunda muri benshi ndetse mumaze no kumenyera. Uyu munsi nta wundi tugiye kuganiraho, nta wundi ngiye kubaganirizaho, ni icyamamare, ni ikimenya bose, ni superstar. Nta wundi yitwa Robert Nesta Marley cyangwa se umwite Bob Marley. Yakoze byinshi, yanditse byinshi, yamenyekanye kuri byinshi, n'uyu munsi kandi aracyari icyamamare mpuzamahanga. Ntuze gucikwa rero, njye tugiye kubana muri iyi minota, ni yose blaze nk'ibisanzwe, nakubwira nti Domis. Yitwa Robert Nesta Marley cyangwa umwite Bob Marley, wavutse kuwa 6 Gashyantare mu 1945, avukira ahantu bita 9 miles, aho ni muri Jamaica, urutare ruhamye ndetse imiterere y'umuziki ya reggae. Uwavuga ko yateye imbere mu myakazi mu 1970 igahinduka electro music. Ibyo byose byahindutse uruvange rw'ibyamugize icyamamare mpuzamahanga. Nesta Marley, ababyeyi be bari Marley Nova, umugenzuzi wari w'icyaro cya kera, ndetse mama we yitwaga Sidela Malcolm, wahoze ari umukobwa w'umwirabura w'umucungamutungo waho muri icyo gihe. Imivugo ye y'ubusizi yakozwe ubwo yari ari mu cyaro, umuziki we mu mihanda itoroshye ya West Kingston. Ubwo sekuru wa nyina Marley ntabwo yari umuhinzi wari uteye imbere, ahubwo yari n'umuganga wo mu gihuru. Abo n'abaganga ba gakondo kuko yakoreshaga ibyatsi mu gukiza cyane, byayobowe kandi na Marxism, bigira icyubahiro cyo mu gihugu cyayo cyo mu misozi miremire ya Jamaica. Akiri umwana, Marley hari ibintu yarazwiho cyane, yarazwiho kugira amasoni, kutareba neza ndetse no gusoma imikindo. Mu by'ukuri igihe cyaje kugera ashimutwa na se umubyara. Ise wari waraciwe n'umuryango we wari ukomeye icyo gihe kubera gushyingirwana n'umwirabura, kandi we yari umuzungu, cyangwa se by'uyu munsi ibyo twita Caucasians, cyangwa se abantu b'abazungu. Umwana w'ingimbi Marley yajyanywe kubana na mukecuru we muri Kingston, kugeza iyi inshuti y'umuryango yongeye kuvumbura umuhungu kubw'amahirwe, ikamusubiza mu gace yavukiyemo, ariko 9 miles, aho ni muri Jamaica. Mu myaka ye y'ubwangavu, Bob Marley yagarutse mu burengerazuba bwa Kingston, aho yari atuye mu nzu yatewe inkunga na leta mu mujyi wa Trench, agace kari gakennye cyane ugereranyije n'umwanda waharangwaga. Mu ntangiriro z'1960, mu gihe yari umunyeshuri, yakoraga umwuga wo gusudira hamwe na mugenzi we wifuzaga kuba umuririmbyi witwa Desmond Decker. Bob Marley yari umufana cyane wa Fats Domino, Mongrose ndetse n'umuririmbyi wa pop Rick Nelson. Ariko igihe amahirwe ye yazaga, Bob Marley mu 1961, ubwo yagiraga amahirwe yo kurikodinga cyangwa se gufata amajwi, yari ari kumwe na producer Leslie Kong. Icyo gihe barakoranye. Mu ndirimbo ze za mbere harimo igikombe kimwe cya coffee cyangwa se 1 cup of coffee, cyahinduwe mu 1961 ndetse gikunzwe n'umunyamerika wo mu gace ka Texas witwa Claude Gray. Cyatanzwe mu 1963, aho ni mu Bwongereza, gitangwa nk'ikirango cya Angels Jamaica Island Records. Iyo records yari ya Chris Blackwell.
Bob Marley yashinze kandi itsinda ry'aba vocals group aho hari mu mujyi wa Trench hamwe n'inshuti zaje kwitwa Peter Tosh, yari afite izina ry'umwimerere ryitwa Winston Hubbard, ndetse na Bunny Wailer. Bunny Wailer mbere y'uko yitwa iri zina yitwaga Neville Livingstone. Aba batatu baje kwita Wailers kuko nk'uko Marley yabivuze yagize ati "We starting crying", cyangwa se mu rurimi rw'ikinyarwanda bivuga ngo dutangiye kurira. Nyuma yaho kandi baje kwakira umutoza w'ijwi n'umuririmbyi uzwi cyane witwa Joe Higgs. Nyuma yaje kwifatanya n'umuririmbyi Junior Brightweight hamwe n'abaririmbyi ba backup barimo Green Shelley ndetse na Kelso. Mu Ukuboza mu 1963 Wailers yinjiye muri studio ya Coxsone Dodd. Iyi niyo studio ya mbere yo gusohora indirimbo Simmer Down. Indirimbo ya Marley niyo yakoresheje mu gutsinda amarushanwa y'impano muri Kingston. Ibi kandi byari bitandukanye cyane n'umuziki wa mento cyangwa se pop ndetse n'injyana ya blues byungukiraga muri Jamaica binyuze kuri radio zo muri Amerika. Simmer Down yari indirimbo yihutirwaga cyane, yari iturutse mu gace ka Shantytown kari munsi y'umudugudu wa Kingston. Ijoro ryari rinini cyane ritazibagirana, ryagize uruhare runini mu gusubiramo gahunda yo kwikimenya bose mu muziki wa Jamaica kuri Marley. Ntabwo yari agikeneye rero imyambarire idasanzwe y'imyidagaduro yo hanze ya Jamaica. Iyi myifatire itinyutse yatumye Bob Marley ndetse n'igihugu cye cyo kukirwa bituma abakene mu mijyi bari bafite ishema ryo kuba hari habaye isoko ndetse n'umusimburo w'impagarara byari bishingiye ku byiciro mu muco wa Jamaica ndetse n'ukwizera kwabo kwa Rastafarian Wailers. Imyizerezwe cyane mu baturage bari bakeneye bo muri Karayibe basengaga nyakwigendera umwami w'abami wa Ethiopia Haile Selassie wa mbere nk'umucunguzi nyafurika. Uwo niwe wahanuye ubuhanuzi buzwi muri Bibiliya. Wailers yitwaye neza muri Jamaica hagati mu myaka ya za 60 gukomeza kuzamuka, ndetse no muri icyo gihe Bob Marley yari atuye muri Delaware, aho hari mu 1966 ubwo yari yaragiye gusura nyina wari warahimukiye ndetse no kubona akazi by'agateganyo. Ibikorwa bya reggae byakozwe byari mu 1969 kugera mu 1971 bigakorwa ndetse na producer Lee Perry, byongereye uburebure bwa none bwa Wailers, ndetse kandi ubwo bari bamaze gusinyana mu mwaka w'1972 bari bamaze gusinyana na label mpuzamahanga muri icyo gihe ikirango mpuzamahanga, ndetse bakanasohoka nka Catch a Fire, album ya mbere ya reggae yatekerejweho nk'ikusanyirizo gusa. Reggae yabo yabaye album idasanzwe ndetse kandi yabonye icyubahiro cyangwa se nk'igihembo cyiza Marley Superstar, cyatumye buhoro buhoro habaho iseswa rya Triumvirate y'umwimerere nko mu gihe cy'intangiriro mu 1974. Triumvirate niba utayizi byari igihe cy'Iroma ya kera, byari itsinda ry'abagabo batatu bari bafite ubutegetsi cyane cyane ihuriro ridasanzwe ryari rigizwe n'uwitwa Jules César ubaramuzi cyane mu mateka, ndetse n'undi witwaga Pompey ndetse na Clausus, aho hari mu myaka ya za 60 mbere y'ivuka rya Yesu. Nubwo Peter Tosh wabaga muri Wailers yaje kwishimira umwuga we wihariye wenyine mbere y'icwa ryiwe kuko yapfuye mu 1987. Album nakubwira ko yari asohoye uwo Peter Tosh ni nk'iyitwa Uburenganzira Bungana, yasohoye mu 1977. Ntibyabashimishije rwose, ndetse n'indi album nziza ya Bunny Wailer nawe wabaga mu itsinda rimwe na Bob yasohoye indi kandi ari wenyine yitwa Black Heart Man, nayo yasohotse mu 1976.